nipfizi itabitanira gukomeza kwinda umugabo namusanze mu ndacengerwa zibunyabungo intore zifashe ubona nduwagerukiza ngabo genda umuhanzi udahandanitwa nzinzi wanzigiye narenda rya nka ryama nka ryongora maze naba ntariye nkangana uruzanjyana yemwe we genda aho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Karibu mu gikoni cya none bakunzi ba Hot 250 TV yacu yizewe. Twibereye mu cyaro n'ubundi ku ivuko tugiye guteka imboga. Tugiye guteka ubwoko bw'imboga aka ni ka gasosi njyanye. Imboga zivanze no kuvuga uyu munsi turateka imiteja, amashu, intoryi, karoti, mbese imboga zivanze ku buryo uza kurya imboga ukumva rwose kuriye imboga. Turafata rero isafuriya dushyiremo amavuta namara gucamuka cyangwa namara gushya dutegereze nyine abanze ashye. Namara gushya turabanzamo imiteja, niyo dufite mu mboga zacu niyo ikomeye. Imiteja nizo mboga dufite zikomeye niyo turi buze guheraho dushyira muri ari amavuta. Kwibutsa ko turi kumwe n'abavandimwe n'umuryango muri rusange, turateka tukarya tukirya iminwa. Imiteja rero wamaze kuyironga wayiciyemo wagiye uyikatamo uduto hanyuma urakomeza usimbize kugira ngo utayishwanyaguza. Nibyo byiza imboga kuziteka, ni byiza kugenda usimbiza utanyujemo akamamyo kuko ziba zitarashya zanashya zashwanyaguritse. Yego imiteja rero twabanjijemo nitubona itangiye guhindura irange turashyiramo za karoti. Iyo ni Abraham aramfasha gusimbiza kuko ni safuriya nini safuriya nini aramfasha. Ngiye mfite puwaro ngiye kusigata ndapfundikira. Tunayikaze kandi Famille Rumanyika Jerome na madamu we nabo tubahaye karibu kuri uyu munsi. Twibutsa ko dutetse imboga nababwiye n'ubwoko butandukanye ariko tugiye kuzitekera mu isafuriya imwe. Hari igihe uteka wenda imboga ugateka imiteja gusa cyangwa se ukaba wateka amashu gusa, ariko uyu munsi izi mboga zose tugiye kuzitekera mu isafuriya imwe. Nawe uzabigerageza umva ukuntu aba ari imboga ziryoshye kandi zujuje intungamubiri. Imiteja, karoti, amashu ndetse n'iki kindi harya munyibutse n'intoryi. Yego urabona ko hano twabanjijemo imiteja, dukurikizaho karoti turategereza ko nazo zihindura irangi cyangwa se zifata ku mavuta. Tuzanye rero ya mashu. Nakwiye ko ari imboga nyinshi cyane tugiye guteka kuko imboga ni nziza cyane, uko wazirya kungana kose nta kibazo, ni nziza cyane. Turagera rero dufata za ntoryi aba arizo tubanzamo mbere yuko dushyiramo amashu. Nitumara gushyiramo za ntoryi zose n'ubundi dukoresha tekinike yo gusimbiza. Turagenda dusimbiza kugira ngo zivange na za karoti, zivange na ya miteja. Kaboji ari ku buhanga bw'ibyuma cyangwa se niwe uri kudufatira amashusho nkuko mubibona rwose wagira ngo ni drone none hano yafatishije kugira ngo yerekane neza ahantu turi gutekera. Komeza ngasimbiza rero kugira ngo za ntoryi zivange na ya karoti ndetse n'imiteja. Hanyuma tugiye gushyiraho amashu kuko nizo mboga dufitemo hano zoroshye cyane. Amashu burya agenda hokwa uko yatetse ntago ari koshya ngo bikomeze bingane gutyo, agenda agabanuka. Turapfunikira kanya rero kugira ngo umwuka uzikubiteho kugira ngo ziyike tubone gushyiramo izindi kuko zose ziraza kujya muri iriya safuriya. Ari nako kandi twenyegeza umuriro kugira ngo utaza kutuzimana. Utegereza kanya gato rero ya mashu maze kwivanga n'andi tugashyira ahandi hejuru. Yitwa Ereya na mudamu wa musaza wanjye. Hanyuma turategereza kanya kugira ngo aje kumfasha kuwatsa byakunze byatunganye. Turongera dupfundure tuvange. Tekinike yo kuvanga hano turirinda gukozamo akamamiyo, turakoresha uburyo bwo gusimbiza. Radusaba imbaraga rwose dusimbize. Yego gutyo dupfundikira imboga zika dushyiramo andi mashu kugira ngo zize guhira rimwe. N'umuhungu wanjye yitwa Merisi, uyu ni wa Gisele, akaba impanga yanjye yitwa Avi. Turakomeza rero. Musaza akaba azanye agatebe kugira ngo n'abandi babone aho bicara. Gutya
ya mashu rwose tugomba kuyamariraho, ugapfundikira ukomeza kugenda usimbiza kugeza ubwo za mboga ziri buze kwibyarira amazi yazo, ukabona ko rwose zafashe kuri wa muriro ku bushyuhe ziri hafi gushya. Aho ndimo ndatsa umuriro, shyiramo n'izindi nkwi kugira ngo bigende neza cyane. Biradusaba rero gutegereza akanya kugira ngo imboga zacu zize gushya, ariko ntabwo zishya cyane. Murabizi ko imboga ntabwo utegereza ko zishya cyane, oya. Iyo zamaze gufata ku muriro ku mavuta utegereza akanya gato, nta nubwo zijya zitinda gushya. Ntabwo ari nko wateka ibishyimbo cyangwa se ibijumba, imboga ntabwo zitinda gushya. Turakomeza tugere dusimbiza voilà, kugira ngo tuze kubona uko dushyiramo ibirungo. Igihe cyo gushyiramo ibirungo rero kiri hafi kugera. Ku ruhande baba bari kumfasha kubitegura, bya bindi nababwiye turi buze gushyiramo. Noneho hano watangira wakusamo akamamiyo kugira ngo noneho bivange neza, ishu ryivange na karoti n'intoryi n'imiteja, ubone ko rwose ari amabara atandukanye, ubone ko ari za mboga zo mu bwoko butandukanye. Bya birungo rero bamaze kubintegurira: igitunguru, poivro, inyanya ziseye, poiro, harimo na tungurusumu n'utumagi. Magi ndi kugira gutya kugira ngo nzivange na za tungurusumu. Dutegereze ko za mboga zacu ziba ziri hafi gushya nibwo dushyiramo ibirungo. Kuri wakanze subscribe ndagushimira cyane, nawe ugiye kuyikandaho aka kanya ndagushimira cyane. Mwizeza ko video nziza cyane nazo ziri hafi. Dushyizemo rero cya gitunguru gihagije kuko imboga nazo ni nyinshi. Ibirungo nibyo biza gutuma za mboga zacu zihumura ukazirya wumva zifite icyanga. Turashyiramo na za poivro, hanyuma nitumara gushyiramo na poivro dushyiremo na poiro. Dushyiremo na poiro, dutegereze akanya. Hano rero turaza guhita tubigenza dute? Turaza kongera dusimbize kugira ngo bya birungo dushyizeho yivange. Ni umusaza wanjye muto aramfasha. Yego. Ati duceze gutyo. Yego. Turategereza akanya kugira ngo tuze gushyiramo na za nyanya, kugira ngo bya bitunguru bibanze bifate nabyo ku muriro. Tuze gushyiramo inyanya, tumara kuza gushyiramo inyanya dushyiremo na sorghum. Tunyuzamo tukanaganira ariko n'umuryango, abandi bari mu nzu. Yego, tegereza akanya kugira ngo tuze gushyiramo za nyanya. Yego. Haba hari umuziki tuba turi no guceza, burya utetse ukumva n'akaziki biba ari ibintu biryoshye cyane, bimeze neza cyane. Bigufasha guhisha vuba kandi ugateka ibiryo biryoshye kubera ko nawe watetse nyine ubyishimiye. Abakunda umuziki ndabasuhuje muri hano kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Murabona ko ndi kugenda mvanga, ni igihe cyiza cyo gushyira mu za nyanya rwose kuko imboga zo zamaze gushya. Igihe cyo gushyiramo bya birungo inyanya kigeze. Turaterekaho neza isafuriya maze dushyiremo umunyu n'umunyu ndi gushyiramo. Tumara gushyiramo umunyu dushyiremo ya tungurusumu ivanze na magi, dushyiramo za nyanya twaseye. Dushyiremo inyanya twaseye, turangiza tuvange neza kugira ngo za nyanya zivange na za mboga zirimo amashu, karoti, intoryi n'imiteja. Hanyuma rero mu kuvanga turavanga twitonze. Hashize rero akanya dushyizemo za nyanya zimaze kwivanga na ya mafunguro. Turashyiramo na sorghum no sauce tomate, turayishyiramo kugira ngo imboga zacu zirusheho kuryoha
kandi zise neza. Sorwatomu tumaze kuyishyiramo turavanga. Turavanga za mboga. Yego, tuvange akanya kugira ngo byivange byose, yaba ari imboga, yaba ari izo nyanya ndetse na sorwatomu n'umunyu, hose bikore. Ahangaha rero turategereza akanya kugira ngo ibyo dushyizemo bibanze bishye. Nyuma nibimara kuza gushya nibwo tuza gushyiramo agasosi gake cyane. Ubwo ni amazi make cyane, ni amazi twakuye muri za nyanya twagiye turapa birya bishishwa, ntabwo uhita ubijugunya. Ushyiramo utuzi dukeya ugakuramo uwo musosi uri buze kubona uwo muvandimwe agiye gushyiramo. Arabanza nawe avange. Yitwa Jeanne d'Arc, ni inshuti yacu. Uravanga. Yego, hanyuma nubona byose byivanze uhite ushyiramo ya ntuza nakubwiye. Agiye kubanza asimbize nawe. Agiye kubanza nawe asimbize kugira ngo yizere neza ko byageze hose. Hanyuma apfundikira umwanya muto. Umwanya muto numara gushira nibwo turi buze gushyiramo twa tuzi dukeya turi mu nyanya. Twakuye mu nyanya cyangwa se mu bishishwa by'inyanya, ntabwo twabijugunye. Dukeneye n'izo ntungamubiri nazo. Aha niho rero agasukamo. Urabona ko ntabwo ari kenshi, kari buze gutuma na za mboga ziba zidakanyaraye cyangwa se zidakumbagaye. Ziraba zoroshye zino mboga zacu dutetse. Gutyo gutyo kugeza bibize. Ya mazi nayo dushyizemo agashya. Aha rero biri tayari. Imboga zacu zihiye neza, ni nyinshi kandi ariko akunyu hano kabayemo gakeya, turashyiramo akandi. Dushyiramo akandi kunyu, dutegereje ko gashya nako, ubundi imboga zacu zibe zihiye. Dutegurire famiye twibereye mu cyaro, twitekera ibiryo biryoshye. Voilà. Ukunda What 250 TV, mboneyeho kugushimira, nkwifuriza ibihe byiza, nkusaba gukora subscribe niba utarayikora, kugira ngo ibiganiro byose bizajye bikugeraho mu ba mbere, mu bantu bamaze gukora subscribe ndetse bakibuka no gukora ku nzogera. Ibyo bikaba gukora ku nzogera. Murabona ukuntu izi mboga zisa neza, n'intungamubiri rwose ni zose. Niba ukunda imboga ujye uziteka gutya. Hanyuma reka mbabwire nti bye bye. Bye.